Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uyu wa muhungu abanyarwanda je twizaho mipango cyogere mu nkuba umwami w'abagore amasa ari marandi ariko nta kundi mu byihanganire uyu munsi rero ndagira ngo tuganire wenda ku bintu birimo biraba muri no minsi giraho murabizi ko hari intambara y'Uburusiya ndetse na Ukraine mwakomeje kubona abantu benshi bakomeza kugenda bapostinga ari nabantu barimo barapostinga batazi nibyo bapostinga ntazi abateye abandi ntazi ibyo barimo barapfa ntazi ese bigeze he gusa Nanga postinga, save Ukraine, which ni bichi udu photo, we for Ukraine, we for Russia, we aga postinga tazenja po. Kubera ko gusaba abonya arabandi bantu bari postings. Abo bantu bagendera mu gihiriri barahari kandi guys, nge nk'abantu babankurikira gatanu kuri Kasuku Media TV, sinshaka ko namwe muzajya mugira gute, muzajya mugendera mu gihiriri. Umuntu ashobora kuza aga postinga nibyo tutaza akabikuri kana arange akabizana akabiterekaho ngaho. Noneho ikibazo ni kimwe ahubwo batarimo banatekerezaho ushobora wenda kuba wirirwa uri muravuga ibyo utazi ugira gute ukurikira ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane izi YouTube zira hanze zirabeshya hari igihe umuntu azagafata agafoto gusa akakura ahantu runaka katarimo nibyo ntambara ya Ukraine katarimo nibyo ntambara ya Uburusiya akaza kagatiriro kakajugunya aho ngaho abo bantu nabo mubirinde kuri YouTube barahari benshi cyane inkuru za YouTube zo mujye mwizera izo mbabwiye gusa Izi YouTube zindi ni mugaje mpfa kuzizera mujye mwizera izo mbabwiye. Reka rero mbabwire ikibazo kimwe gihari nuko wenda hari abantu baraho ngaho barimo barapfa gupostinga. Aho kugira ngo bapostinga akababaro tuzagira twebwe abanyafrika mu gihe Uburusiya na Ukraine bikomeje imirwano ndetse n'ibindi bihugu bikaza kuza kuzamo tuzagira ikibazo cy'uko peteroli izahita izamuka, tuzagira ikibazo cya essence ndetse kugeza ubu ngubu gaze yamaze gutumbagira. Kubera iyo mirwano Na uraho ngaho urimo gusura vuga utazi nibyo urimo uravuga vuga ibibazo abanyafrika tugomba guhita duhura nabya kokanya abantu batangira bishakira ibisubizo ureke gutangira kuposti gufuka ibidafite umumaro ubi inkuru zatangiye kuba inkuru aho umuntu ageze yabuze ikiganiro aho yabuze havumba no kugera ngo Ukraine ngo bya ngo no barimo baravuga gutya ngo barimo baragenda gutya barimo baragira gutya ari abantu bagira igihuha mana nyagasani ara abantu bagira ibyihuha ari banya mugiyo bigiye abo bantu bose mujye mubirinda niyo mpamvu ngiye wenje hanga simvuze ngo wenda ngo umuntu ntagaragaza wenda kababara kwa kabantu barimo barabara muri iki gikoro urumva ko ngo muri Ukraine ho nta musore urengeje imyaka 18 ushobora wemerewe gusohoka mu gihugu cyangwa se umusaza w'imyaka 60 nta n'umuntu no muri hagati y'imyaka 18 kugeza kuri 60 wemerewe gusohoka mu gihugu urumva ibyo nta kababara birumvikana ariko iyo nkuru ngwino yituganirize uyizi neza reka kuvuga ibintu papira Ereka kuvuga ibintu papira kuko hari abantu mu buzima bakunda gushyomuka ni nabo bantu ndimo ndabwira hanga hari umuvandimwe nagiye kubona mbona arimo arapostinga idarapo ry'Ubushinwa ngo niryo rya Ukraine ariko se mwoka byaramwe ndavuganize ibi bintu ni ntabikorera video abantu baraza kuza gukomeza gukotora niyo mpamvu rero ngiye mpita mvuga ni ibi bintu uko byatangiye rero kuzamo ibintu byo gukotora no gushyomuka bidafite akamaro reka nze mbikorera ka video hakirikara ahubwo ntangire nge mbikumire Nimwe mu makome nimwe mu content buryo mwakoze akantu nkabona ntago karimo karagenda neza nanye mitanza hangaha kwa ko ninge umuntu ufite umunwa uvuga cyane nkaza nkabivuga tugakuramo content tukanabakebura aba bantu ujye ubona bapfa go posting ibyo batazi aho kugyangaza posting ukuntu petrol igiye kuzamuka izamuka rya petrol turabigenza gute akaza posting ibindi bintu bidafite akamaro hari nabantu ujye ubona kuri stati zabo bakunda go posting ibintu bidafite umumaro ukajya kubona kabona ari barazana ibindi bintu ntazo kontu bimeze abo nabo mujye mubakebura muwaze nk'ibi ngibi bituma ari iki twenge abanyarwanda abanyarwanda turimo turarwana no kugira ngo twigerere ku iterambere wo kazana ibintu byo murantekite ubwo postinga ngo ngunda ngo gupost singa nk'ibikiri ibindi bidafite akamaro biri aho ngaho hari uwo mbibonanye niyo mpamvu njye burya mvuga ibintu hari uko hari aho nabibonye niyo mpamvu mba mbivuze nk'uko ngoko nkanabivuga nyine kugira ngo mukebure mbinyuza aha ngaha kugira ngo mukebure nawe nuzajya ubona umuntu wakoze akantu katari keza katagushimishije gihita unyandikira ngaha muri comment cyangwa se unyandikira ni box umubwire uti rwose hari abantu batangiye kwaduka ni ingeso maze nawe mugukeburishe None zakari ko kazi mwampaye nta kindi kintu mu mpemba nuko zagoza nkavuka mukama subscribe mwabishatse mutabishaka mukayihorera ariko ranye nzajya nkomeza nuko uvuga ngo ara wa muntu nyanga utankunda uzajya ukomeza umbona hanga ha buri munsi aho nzajya mu mpemba subscribe cyangwa muyihorera